Tariki ya 26 z'ukwezi kwa 9 muri 2017 nibwo Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yageje ku nteko ishinga amategeko gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere 2017-2021 NST1 igamije kwihutisha iterambere rirambye rigera kuri bose. Ibikorwa by'ingenzi bigize iyi gahunda bikubiye mu nkingi eshatu ari z'ubukungu, imibereho myiza n'imiyoborere. Intego ni ukurushaho kwihutisha iterambere ry'ubukungu bushingiye ku ishoramari ry'abikorera, ku bumenyi no ku mutungo kamere w'igihugu cyacu kandi butagira ubuheza. Kugira ngo iyo ntego izagerweho, hazakorwa ibikorwa by'ingenzi bikurikira. Hazahangwa imirimo mishya ibyara inyungu igera nibura kuri miliyoni imwe n'igice. Muri urwo rwego, ibyiciro by'imirimo byagaragaje ko byihutisha iterambere kandi bigatanga n'akazi ku bantu benshi, bizarushaho gutezwa imbere. Bimwe muri byo akaba ari ibikurikira: hari ugutunganya ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi, aribyo twita agro processing; hari ubuhinzi bw'indabo, imboga n'imbuto; hari inganda; hari ugucukura no gutunganya amabuye y'agaciro; hakaba ubwubatsi, ubukerarugendo harimo no guteza imbere gutwara abantu n'ibintu mu kirere no ku butaka; hakabamo serivisi zishingiye ku buhanga butandukanye; ndetse hakabamo n'ubugeni n'ubukorikori. Bamwe mu baturage bavuga ko hari impinduka zigaragara muri iyi myaka ine ya gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere. Impinduka ahanini barazishingira ku bikorwa remezo harimo imihanda yubatswe hirya no hino mu gihugu. Iyi mihanda yacu yose yari itaka. Iyi mihanda yacu yo kugera ku isoko rya Nyamirambo ukazamuka ukagera hano kuri tapi ugakomeza na Stade Regionale, ibyo byose byagiye bikorwa. Iratanga ishusho nziza ku iterambere tugezemo, kuko imihanda yabaye myiza, barayivuguruye ahantu hose, ibintu byose barabivuguruye, mbe nta kibazo dufite. Umuyobozi wungirije w'umuryango Never Again Rwanda, Eric Mahoro, avuga ko iyi myaka ine ishize yaranzwe no gushyira mu bikorwa gahunda zigamije kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Urugendo rumaze kugendwa mu myaka ine ari runini. Turebye cyane cyane nko mu birebana n'imiyoborere, umuntu yabonye kwihuta cyane mu gushyira mu bikorwa za gahunda zari zigenewe kuzamura abaturage, kubakura mu bukene, cyane cyane mu zibazo twajyaga twumva muri gahunda zijyanye na social protection zirimo nka VUP, ibibazo binyuranye byahoragamo bitarangira. Ikindi ni uruhare rw'abaturage mu mihigo n'uburyo imihigo yarebwaga, uko imihigo yagerwagaho byarahindutse. Ubu ngubu abantu mu gusuzuma imihigo uko yagiye igerwaho banita no ku ruhare rw'umuturage, ukaba usanga ari ikintu mu by'ukuri cyashyizwemo imbaraga zigaragara ndetse kikagenda kizana impinduka. Mu bijyanye n'ubukungu, guverinoma yari yarihaye intego y'uko ubukungu bw'u Rwanda buzajya buzamuka ku kigero cy'icyenda n'igice kimwe ku ijana, guhanga imirimo miliyoni n'ibihumbi 500, guteza imbere gahunda y'ibikorerwa mu Rwanda izwi nka Made in Rwanda n'ibindi. Habyarimana Strato, umusesenguzi mu bukungu, avuga ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamukaga neza nubwo bwaje gukomwa mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19. Akenshi urebye impuzandengo muri rusange kuva icyo gihe kugeza mbere ya COVID byari nka 7.2%. Bishaka kugaragaza yuko mu by'ukuri wenda ntabwo twabigeragaho neza, ariko twari dutangiye kubisatira kubera kuribuka yuko mbere gato ya COVID twari dutangiye ndetse no kugera hejuru y'icyenda n'ibice n'igice kimwe twari twihaye nk'intego. Urubare rwo byari gukomeza wenda bikaba byiza kurenzaho iyi COVID itaza. Ikindi ni uko hari hashyizweho ingamba zimwe na zimwe zo kugira ngo hihutishwe ubukungu, nko kuvuga ngo gushyiraho brand ya Made in Rwanda. Ibyo bintu byarakozwe, imihanda rwose yarakozwe ku kigero gishimishije. Abana hari hawe intego y'uko bazajya bigira ubuntu kugeza ku myaka 12. Ibyo bintu byarakozwe. Amavuriro yarubatswe hafi muri district yose, ubu ngubu harimo ivuriro rya district. Ibintu twohereza mu mahanga byari bitangiye kwiyongera. Njye mbona yuko iyo hataza kuba icyorezo cya COVID twari turi mu nzira nziza. Kugira ngo intego igihugu cyihaye zigerweho, hakenewe uruhare rwa buri wese, nkuko abasesengura ubukungu n'imiyoborere babivuga. Ubu ngubu ikihutirwa ngira ngo ni ukunganira
ibikorwa by'abikorera cyane cyane kurebya ibikorwa by'abikorera byagiye bigirwaho ingaruka zikomeye na COVID-19 ndetse bamwe muri bo ubu ngubu ntibarafungura imiryango kugira ngo bongere bagire ibyo bashobora gukora ndetse icyo kikaba cyashyirwamo n'imbaraga cyane ikindi ni ukureba abaturage za gahunda zigenewe kubazamura mu buryo bw'ubukungu cyane cyane aba baturage batishoboye kurusha abandi bafashwa muri za gahunda za social protection kongera gushyiramo imbaraga kubera ko byagaragaye ko uburyo bwakoreshwaga kugira ngo abaturage batange ibitekerezo birimo nk'intego z'abaturage byakerewe cyane cyane muri iki cyorezo bituma na za gahunda bumwe mu buryo bwakoreshwaga kugira ngo zikorwe mu buryo bunoze byaradindiye icyo kintu ariko kugira ngo gikunde nuko barwemeza imirimo bumva ko iterambere ari iryabo ariko n'igihugu kikatangira none kubumvisha yuko bagomba kugira uruhare rurenze urwo bari basanzwe bagira muri ino minsi kubera yuko uruhare n'urwa buri wese n'urw'umunyamakuru n'urwo umwarimu n'urw'umuganga n'urw'umushofe umuntu wese afite mu ruhare mu kugira ngo igihugu gitere imbere ariko umuntu yatabyeretswe ngagaragarizwe kuko kari gutera kari kugira uruhare mu guteza imbere igihugu cye bazahora bavuga ngo leta ngirimo irakora iki kugira ngo dutere imbere kumva ko byose bigomba gukorwa na leta kandi ntago aribyo ni uruhare rwa leta ariko cyane cyane ni uruhare rwacu nk'abaturage mu myaka ine ishize gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere itangijwe harimo ikabaka bibiri igihugu kimaze gihanganye na COVID-19 Abasesenguzi bavuga ko ingufu guverinoma yashyize mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi zizaba imbarutso y'izamuka ry'ubukungu no kwihuta kwabwo. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, i Kigali.